Aha, yes. Aha, nagusuye. Akenshi muri iminsi ndi gukorana n'abahanuzi cyane. Yego, nanjye ndi umuhanuzi. Utabyihakana rwose ubyemera? Ntabwo nabyihakana. Uri imfubyi. Nta babyeyi ufite? Ntabwo, usibye n'ababyeyi, nta nubwo nza aho mvuka. Eh, ariko reka tubisabe gutya. Burya iyo umuntu adafite igihamya ko ababyeyi bapfuye cyangwa se adafite igihamya ko wenda byagenze gutya, byibura umuntu ahorana ibyiringiro ko ashobora kuzababona. Njyewe narabigiraga ariko ubu byararangiye. Si urabona nashaje? Oya, ntukatakaze ibyiringiro nyaboneka. Ujye utubwira ko tuzarya, ariko noneho nibyo umunsi umwe niba bikunaniye ujye untuma wangaburiye mu gihe utabimpaye, nanjye naho nzajya ugituma bahazi. Irangije iraza irambwira ngo ubwo haze kuba ku isi, reka nze ngo icyure ndebe ukuntu nanjye ngiye gusiga impfubyi. Ndayibwira ni noneho ndakwemereye ntuma. Rero hari ijambo Imana yampaye, hari ijambo Imana yampaye guhereza abantu. Yes, nibyo gacu kenshi gakomeye kuduhitamo hano kuri Gon RK TV. Amore Imana akomeze kubana namwe. Njyewe nitwa David nk'ibisanzwe, ndabasuhuje ahantu hose mwamuherereye, mwaba muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda. Mwumve ko mbasuhuje kandi mbabwira ko mbakunda, mbakunda cyane bivuye ku mutima, ntabakunda cyane bivuye ku mutima. Sinaza kwicana n'uyu muntu muri kubona imbere yanyu. Murebe neza, yego, ni umukozi w'Imana nk'uko mubibona. Mumenye ko nkorana n'abakozi w'Imana gusa kandi bafite umwuka wera, bayoborwa n'umwuka. Nagiye mbabwira ko ahubwo ngo njyewe nkora ikiganiro kigira views 1500 bidakijijwe, nakora ikiganiro kikagira views abantu 100 ariko byibura hakagira abakizwa cyangwa se akagira ababona imbaraga z'Imana. Niyo mpamvu nafashe uru rugendo, rero nza gusura uyu mumama muri kubona imbere yanyu. Nibwo bwa mbere mubonye kuri kamera za Gon RK TV, ariko mumenyere ko tubazanira abakozi b'Imana batavangiwe. Gusa ibyo muri buze gukurikira muri kiganiro niko biraba ari ukuri. Sinzi, hari abantu bamwe bavuga ati ikiganiro gutya na gutya, ariko tuje kuganira nawe. Reka tumwakire tutabatindiye, tutangira twibwira amazina, dukomeze n'ikiganiro. Muraho neza? Yego, muraho. Turabakiriye. Murakoze cyane. Tugira ngo utangire utwibwira amazina yawe. Murakoze. Amazina ni Twimana Marie Louise. Ko nta kamura rufite. Nta kibazo. Nta kibazo, Yesu ari mu kazi. Uwimana Marie Louise ni umumama, ni umukobwa cyangwa? Ndi umumama. Yego. Kandi ushima Imana? Yego. Ufite abana bangahe? Afite abana batatu. Batatu? Yego. Ubwo umukuru afite imyaka ingahe? Umukuru ari kuzuza 13. 13? Yego. 13? 13. Ubwo ukaba ufite ingahe buriya? Nanjye mfite 30. Ubwo ubuheta bwawe ufite imyaka ingahe? Afite imyaka 5. Mutoye? Yego. Yesu wanjye we, umukuru afite 13, undi afite imyaka 5. Harya uheta n'uwo hagati n'uwa nyuma? Uheta n'uwa afite imyaka 5. N'uwa kabiri? Uheta n'uwa kabiri, nari nzi ko ari uwa nyuma. Uwa nyuma ni bucura. Uwa kabiri afite imyaka 5. Uwa kabiri afite imyaka 10. Bucura niwe ufite imyaka 5? Niwe ufite imyaka 5. Hano mudufashe bwo ngende byawe byanshanze, nari nzi ko uheta ari uwa nyuma. Yego, twagusuye. Njyewe nitwa David nk'ibisanzwe, nabikubwiye. Kuba twaje no kuganira nuko umaze kumenya n'izina ryawe. Dushime n'Imana n'umuntu waduhuje. Mpamagaye akambwira atari umukozi w'Imana, kuko weho sinzi ko ufite telefone nini waba warankurikiye. Nanjye uwo muntu niwe wanyeretse ibiganiro ukorera, abandi mbona ni byiza, kandi mbona ni iby'ijambo ry'Imana pe. Yego. Nanjye ntekereje ukuntu Imana yagiye indinda ikandindana n'abana bitoroshye, ndavuga numva ndagukunze, nifuza ko nanjye twazaganira. Ubu byumva ute abantu bagutangira ubuhamya? Bantangira ubuhamya biba ari iby'igiciro, kuko ntabwo bipfa koroha.
ariko iyo umuntu agutangiye ubuhamya bwiza ni byiza cyane rwose. Aha, yes, nagusuye akenshi muri iminsi ndi gukorana n'abahanuzi cyane. Kana uri umuhanuzi, niyo makuru mfite. Yego, yego, nanjye ndi umuhanuzi. Utabyihakana rwose, ubyemera? Ntabwo nabyihakana, yego. Yego, turakwakira kuri Gonna Rec TV kugira ngo tuze kuganira. Wenda tutaraganira hari ukuntu tuba tuvuga ngo kera kabayeho, sibyo? Ikiganiro cyacu ukuntu wenda kigiye gutangira, tugiye kuvuga ku rugendo rw'ubuzima, tuze no kugira ukuntu wabonye impano, niturangiza dufate n'umwanya w'ijambo. Wabyumvise? Yego, nabyumvise. Kera habayeho, urumva iyo uri umwana ufite kera habaye, uti wakinye iby'abana, wakinye kanjenje. Yego. Ubu nibyo tugiye guheraho. Ubundi tuvuze urugendo rw'ubuzima, tuba tuvuga ngo ni ubuhamya. Yego, turabizi ufite ubuhamya bwinshi, ariko reka dufate nk'iminota itatu tuvuge, tumanze tumenye umuntu turi kuganira nawe wicaye imbere yacu hano. Bite ubuhamya bwanjye? Ubuhamya bwanjye ni burebure, ako umuntu ubona anganye gutya cyaciye mu buzima bugoye. Hanjye ubuhamya bwanjye bukubiyemo ko ndi imfubyi, icyongeyeho nkaba ndi no kurira abana njyenyine, umugabo yarabantanye. Biba ari birebire rero, biba ari byinshi. Uri imfubyi, nta babyeyi ufite? Usibye n'ababyeyi, nta nubwo nzi aho mvuka. Ntabwo uzi aho uvuka? Narezwe n'ikigo cy'imfubyi. Ntabwo bigeze bakubwira aderese? Oya. Bira ahantu uzi nawe ku icyo kigo cy'imfubyi? Ngiye naho ngaho nzi, namenye ibwenge naho gusa. Bivuze ngo n'ababyeyi bawe ntabwo uzi? Ntabwo, nta n'umuvandimwe. Ntawe uzi? Nawe pe. Nigira ushobora kubona abafite ariko utanabizi? Ahari birashoboka, ariko se umuntu yangana gutya afite umubyeyi cyangwa umuvandimwe, akangana gutya bahari, ni ibintu njya nibaza, ariko ntababone. Umuntu yangana gutya bafite ntababone, njya mbyibazaho cyane. None se iyo usubiye aho ngaho warerewe, nta kintu bashobora kugutangaza ati twakubonye gutya, uburyo bakubonye kugira ngo ugire aho ngaho? Mbese ntabyo bajya babigutangariza? Njyewe nyirimo nagize kuganira n'umwe muri bo, mubazaho mu rugo nanjye ngo njye njyayo mbasure, arambwira ati ni umukobwa wakuzanye, akuzana uri akana gatoya, avuga akagutoye, ntago yagarutse rero kuko yaje abandika batashye, akuzana mu kagoroba, ntabwo bwakeye ngo agaruke abonane n'abayobozi atanga imyirondoro yahagukuye. Nanjye rero ntago njya mbifata nk'ibintu birebire, nisanze gutyo mbirekera gutyo gusa. Ni umukobwa wakutwaye aho hantu? Niko bansobanuriye. Cyangwa se umukobwa niwe mama wawe? Nabyo byashoboka. Ariko reka tubisabe gutya, burya iyo umuntu adafite igihamya ko ababyeyi bapfuye, cyangwa se adafite igihamya ko wenda byagenze gutya, byibura umuntu ahorana ibyiringiro ko ashobora kuzababona? Njyewe narabigiraga, ariko ubu byararangiye. Se urabona nashaje? Oya, ntugatakaze ibyiringiro nyaboneka. Nukuri, ntugatakaze ibyiringiro. Nabyo byashoboka kubera Imana. Ngari n'igihe Imana ngo idushakire ababyeyi, ukabona nk'umuntu akwikundiye akavuga ati ngereka ngo ubere umubyeyi, ntugatakaze ibyiringiro byo kugira ababyeyi. Yego. Ntarwo urasaza, imyaka 30 se, tekereza uzagira imyaka 120, ubu nibwo ugize 30. Urumva washaje? Njye rero nshingiye mu myaka yanjye nkiri muto ko nabayeho, mba numva narashaje pe, kuko nawe na byinshi byinshi biteye ubwoba, mbese bibi nawe urabyumva. Mba numva nashaje, sinkubeshye. Humura rwose, humura, humura, ntukabure ibyiringiro. Kandi aha nige dushobora gukora kino kiganiro gutya, ukabona ngo umuntu uvuga ati ariko ndabona asa n'uwo kwa kanaka, urabona adasa n'uwo kwa kanaka, wajya kwitekereza akavuga ariko nanjye nibutse. Reka nkwereke. Yego. Aho hantu warerewe, sibyo? Reka tuhavuge mu izina. Niba umukobwa wakujyanyeyo, nahibuka, nahibuka, yego, araza kutuvugisha, cyangwa se natanatuvugisha, natabona iki kiganiro, ariko ndabizi umwuka wera azamusanga
amubwira ati gutya niba nta ndafitazi guhamya bwo kubata ababyeyi banje gutya barapfuye nawo bantu nabo nta makuru baguha urumva ni ibintu bigize reka tubarangira abantu bakujyanye aho hantu nihe warerewe sibye k'icyo kigo nakivuyemo 2007 cyari kirangiye ako ni kigo kibutare kitwaga Nyampinga cy'abamasera ubwo kibutare kitwaga Nyampinga yego muntu dukurikiye niba warafashe umwana wawe ukamujyana mu icyo kigo kitwaga Nyampinga cy'abamasera reba rwose reba rwose wongere tuwitekerezeho aho hantu reka tunamwibutse n'umwaka aho hantu warerewe bakubwiye ko bahakugejeje mu uyu mwaka uwabinsobanuriyeho yambwiye ko yanzanye ndi mutoya ako ntago yigeze mbese nacitse intege zo kugomeza kumubaza naho ngaho nageje nawe ntiyabinsi urumva niba warahageze uri mutoya utashobora kwibuka ababyeyi bawe tuvuge wenda ufite imyaka 30 uvutse muri 2000 yego reka duhera muri iyo 2000 muri 2000 oya muri 2000 bambe 1994 1994 reka duhere muri 1994 urumva yego tugezeho na 1998 buryo umwana aho ngaho ntagaba yakwibuka neza umuntu wajyanye umuntu aho ku icyo kigo uze kubyibukaho neza utekereze neza ngo utekereze uvuga ati reka ndebe ntitukabure ibyiringiro kandi burya nubwo ababyeyi bo kumaraso bo kumubiri babura ariko ku mwuka baboneka nabyo njya mbyiringira bibaho sasa rero uri umuhanuzi reka dukomeze wenda tumaze kumenya ko uri umwana w'imfubyi urera abana batatu kandi wenyine urwo ni urugendo rw'ubuzima tuzonga kuganiraho ubutaha yego burya abana batatu barera wenyine buryo wenda n'umujama turaguha uzajya uducisha mu dukeya ariko tuzarugaruka tururambore neza yego uri umuhanuzi yego kandi uri umuhanuzi w'Imana n'umuvuga butumwa pe unabyemera yego wenda reka duhere kuri impano y'ubuhanuzi utanya kumona ibimenyetso by'ubuhanuzi wabibonye ryari nabibonye kavuga ngo Imana izana bare hakabwinjijeho abantu babakozi b'Imana bakambwira ngo irababwiye ngo ahubwo nzayikorera nubwo ndi guca mu bikomeye nanjye ikansura ninjoro ikangenderera navuga ko ari inzozi niko njye nabyitaga kambwira ati ugende umbwirire uyu n'uyu mumbwire ngo hari icyo nkoze kuri we cyangwa ndamutabaye ndibuka uwo yanumyeho ndamubwira ngo Imana yambwiye ngo ikurinze kwibwa kuko narabirose mbibwiye umuntu niko naroteye umuntu abantu binjiriwe bagaterura ibintu kandi batavuganye arambwira ngo ugende umubwire ko Imana yambwiye ngo ikurinze kwibwa niko nabimubwiye akegera nansuzugura arambwira ngo ariko si yo Mana yakubwiye ko ndi bwibwe sangaye yego bakubaza n'isaha Imana baraza kukwiba irancanga icyo gihe yego mbura n'icyo musubiza ariko iminsi ibiri bahise bamwiba mpita mvuga niko ko Imana irakora nkomeza kuyikurikira gutyo nkurira mu itorero barandira mu mwuka niko nabaye umuhanuzi ukuri muri itorero itorero rya Beteli Beteli barangije nuko nk'uko watangiye kubona umwuka gusanga yego hari ikintu kijya kiba ku bahanuzi rimwe na rimwe ugasanga wenda abahanuzi bageze imbogamizi guhanura ugasanga ntibabyemeye ukavuga ngo sima nigukoresheje none iyo uri umuhanuzi utegera n'amafaranga hari n'igihe bavuga ati ni amaco y'inda barasuzugurwa cyane iyo uri umuhanuzi utegera amafaranga nyaboneka abantu badukurikiye iyo uri umuhanuzi utegera amafaranga hari n'igihe uhanura ikintu gikomeye cyane hari igihe uhanura ikintu gikomeye ugasuzugurwa cyane rwose uwo nta byakubayeho cyane nese ubwo ngubwo nkubona arimbwiye ko ari bwibwe akabisuzugura none ubwo nawe ntibyamutwaye imbaraga kugura ibikoresho nawe urabyamubitsemo n'ubwoba ariko ati ubwo nibanansanga mu nzu ubutaha birakomeye nabyo yego birakomeye hari n'igihe ujya guhanura nk'ikintu uganura ngo Imana irakugaburiye bagahita bavuga ati wowe yabanza ikakugaburira n'ubundi hari uwo nabibwiye ndamubwira ni Imana irambwiye ngo irakugaburiye yari afite ibiryo mu nzu yego arambwira ati rero wa mudamu we andebeye mu ishusho nyine
icyo gihe ho nta nubwo namba urabona ko wenda ndasa neza icyo gihe nasaga nabi tenda mubwirangira kugaburira wasaga nabi mbese bitandukanye n'ubu bitandukanye n'ubu ngubu ubu Imana igenda ihisha umuntu ndamubwirangira ngengira kugaburiye arambwira ati rero wa mudamu we wavangiwe ati ngewe nasize agafuka k'umuceri mu nzu nasizeho naka kawunga umugabo yampaye rwose si icyo kinzanye anange numva rwose navangiwe ariko nawe mu minsi mike haje ambwira ati nsengera bya biryo babyibye nuko rwose sinakubeshye ewe mana we imana igikomeza turenge muri urugendo yego hari ukuntu njya mvuga avuga ati umuhanuzi ko kumuhanuzi utafite amafaranga ntazemerwa nanje birambabaje bavuga ati inkumi imana impaye amafaranga kinagenda nkaza abantu bose ariko ari mu mwuka w'imana yego ngabaza amafaranga wenda hari ikindi kintu abantu bakunze kuvuga cyangwa se ikindi kintu gikunze kuhaba ukumva nk'umuntu umanuzi sibyo yego asengera n'abantu yego aganura ikintu kikamutera ubwoba kukivuga sibyo yego urumva avuga ati imana ntabwo ari wowe uvuze ariko wakivuga imana yagikoroka avuga ati imana nemeka ari wowe wantumye ni ikihe ikintu cyaguteye ubwoba avuga ati kizi ndimo kivuga ariko imana ikaguhata kuko ndabizi ntabwo wacecekana iby'imana nyine hari igihe nko mu itorero usengeramo haba harimo nk'igikuba noneho imana ikagutuma ukavuga ati se hari ngiciriritsemo yaba yanumye kandi harimo abakomeye pe bakozi b'imana ubona bafite n'amafaranga yaba yanumye ntabwo navangiwe kandi noneho wakwisuzugura cyangwa ugatinya kubwira nk'umwe mwawo mu itorero ukisuzugura ukaba ati wendi bayamutumyeho undi muntu ukomeye kundusha ako wabimubwira ukumva nibyo rwose bijya bibaho pe bijya bihaba cyane ukumva pe nta kintu utavuga hari ibyo uba utavuga ukabiceceka se cyane rwose yewe ntukagicecekane ijwi ry'imana none ubwo imana yaza kunifungura umunwa burundu ariko noneho nafashe umwanzuro ko nazongera kubera ko hari ibyo nyine uceceka nibyo ikabinyuza ku bandi ariko nawe ikaguha ikihano nka buriya impamagara nyitangira guhanura nigeze nanga najyaga mbwiriza mu bisate nkajya kubwira abantu ko imbwiye rimwe inzara iranjya pe ndavuga ni uyu munsi rwose nabwiriwe ariko si umunsi w'ejo nzaha iki abana ubwo iyo bigenze gutyo na satani araguhugura akakuzanira abo kukuyobora kandi utazi ko bakuyobeje umuntu araza arambwira ati rero hari ikiyede hari ahantu nzi ikiyede bari gutanga bibiri yego numva bibiri ni byinshi nanjye njya mu mibare nkuba n'ukwezi uvuga ati ngubu ndetse kujya gusengera abantu b'imana kugira mu kiyede nkakurira bibiri ukwezi kose numva ni amafaranga 60,000 ndavuga reka ngende nkore y'ukwezi ngaruke nkorera imana naragiye batora abandi bari benshi pe hajemo n'abandi bashyashya ndangije nanjye nipanga imbere ibikoresho mbifite by'ubuyede noneho bagatora uwo ku ruhande bagatora uwo hariya njye bansiga ndumwe n'ingingo uri kudutorana se nanjye wamakazi ati rwose abo bambwiye barangiye ndagumya ndahagara nzingo arangirira impuhwe bigeze saa tatu ndamubwira ni basi umembe ku cya tanu ariko mbona icyo nungutse imbere y'abana arambwira atari kwa mugore we ntiwumva ndaguha icya tanu ndayakura ku mufuka wanjye ati nta wundi nashyiramo naratashye nsubira mu bisate njya guhanurira abantu nyine ndangije naniwe ndicara umwana w'umusore n'umujya mbyibuka imana y'imana iteye ubwoba arambwira ati wowe haguruka ndahaguruka ndavuga ati nongeye nariye pe arangije arambwira ati wasuzuguye imana unaraburara kandi koko pe imana nta santime igira naraburaye ko nari menyereye kurya nkayikorera
nanjye nagera mu rugo nkabona nk'umuntu anzaniye nk'ikiro cy'umuceri kuko nayikoreye kandi tutabisezeranye atari no mubona hanuriye ariko icyo gihe n'ubundi naraburaye ita n'inyimana bivuze ngo rero ntako nka kuninijwe ry'Imana aya ntago bishoboka ntago bishoboka rwose nuzongere rwose nabanye isoma ntabwo nakongera hari abantu bavuga ngo umuntu udafite amafaranga ngo yagiye guhanura ngo bakamwereka isahani y'ibiryo ngahanura ngakurikije isahani y'ibiryo bamweretse nawe niko byumva noneho kwako nzi ko nanjye ari bagenzi banjye bagiye bahagwa njyewe ubundi ukwirinda kwanjye iyo iyo sahani y'ibiryo ngiye nko gusengera ahantu nkabona bazanye ibiryo ndavuga nti njyewe ntago ndi kurya ndi gusenga cyangwa se nkababwira nti tubanze dusenge narangiza nkababwira nti burya ntago ngiye ndi kurya niyirije gutyo ntako bibaho pe impamvu ibyo bintu ngo bihaba ngarije nkagira no mu rugo akabona ngo urugo rurakize ukabona mbese yinjiye mu nzu yake akigira muri se akabona nk'ahantu pe ngo bafite amafaranga yagize nk'abantu ngo kubahanurira ngo sinabahanura ngo bakizwe bamwe ngo sinabona imana si yabanye reka ngo mabwire ngo mukizwe musenge cyangwa se ngo mwihane ahubwo ngo nukuri ababwira ati murazamutse mujye mu zindi ntera niba mufite imodoka icumi ngo mubonye 20 kugira ngo nawe baze kumuha yego wuko utakoresha izo nzira ngo nawe imana igutabare izo nzira uriya imana iguhamagaye inaguha umurongo ngenderwaho urababikora baba bawurenzeho biraba pe icyo gihe iyo bivuze si Imana ibigutumye birashoboka kuba uhagurutse igutumye ariko wagera Satani akakwereka ko urwo rugo rutatse ukagendera ku bw'ibyo ngibyo ndetse rimwe na rimwe ukanagabanaho ugatangira kugabanaho mu mutima urumva ariho wumva bamwe bakurije kuvanga izi ntebe zirimo abadayimoni ati muzine njye kuzisengera ntizizagaruke njyewe rero impamvu nkorera Imana ukabona n'ubundi meze gutya nta mbese twavuga ko nciye bugufi nuko izo nzira ntagiye nzinyuramo nemeye uko Imana yangize ko nuko nyikorera nkanyurwa nabyo kandi nizeye ko izananabara pe ubusanga bamwe ngo barashyizeho n'ibiciro byo kubasengera ugashyiraho ibiciro ukavuga ati nyikorera ngo ngusenge niba ufite abadayimoni ngo yarangize ngo nakure mu mwuka uzaba ufite abadayimoni 30 ngo umudayimoni wese tumubare 20 noneho ibyo ngibyo njya mbyumva nkabona na bamwe banyerekaho ko babikora ariko nanjye ari uwo twiganiririye arambwira ati muri ubu buzima naho iyi si igeze ntabwo wabaho ntabwo wabaho nk'ubwo arananuka ndababara aturinjije ndamubwira umuntu abinjije gute afite Yesu ati ukuntu umufite ntabwo uzi kumukoresha niba umuntu akubwiye ngo ararwaye akaguhamagara mubwire ngo nyoherereze itike nurangiza umubwire ngo kandi iyo tike wumve ko hari icyo ndasigira n'abana ubwo ngubwo ngo ubumworohereje pe ndamubwira nese ko ntabishobora arambwira ati nyine niba uberinjije ubwo yaragiye atangiye kumbwira uko tuzajya tubigenza ndabyanga nuko bimeze ariko bibaho cyane akumura yego tukundi yaranje mu buryo bwayo wenda urukiro reka ngo urugiro reba kugira ngo Imana ijye gukoresha uwo mukobwa kujyana ku kigo cy'imfubyi kugira ngo ubeho wumve ko n'umugambi w'Imana ari muremure yego ugeze mu kigo cy'imfubyi urarerwa umaze kurerwa uvayo uraza ahanga ngusanze muri Musanze ntago ziwanyu urumva yego bageze muri Musanze uragenda ubonye iyo mpano y'ubuhanuzi n'ubu nanjye nagusuye uri Imana yakuntu yaranje kandi noneho icyo gihe cyose mpamvu mbikubwiye ntago wigeze upfa ndabyibutse iyo ugiye gupfa igukura mu rupfu kubera ko ishaka kuzatungura abantu araho wageze ugiye nko gupfa cyane rwose awe aka kantu katubwire ubundi aho hantu kubera ubuzima nagiye ncamo no gusenga Imana ikubwira ngo nzakugirira neza ukongera amasengesho njya ndwara indwara y'igifu noneho iyo yamfashe simva mu nzu hari igihe noneho yamfashe gusohoka biranga aho yubonye abana barize ngo mama arapfuye nabo bawiyakiriye mu bagiye
yego rwose nange ndabizi bibaho ariko umuntu buya imana hari umwana w'umukobwa nakunze yavuze ati ngi imana nikanwa na byacitse ngo ngi imana ngo nagireba kubyo uri gukora ngire icyo yakuvuzeho ntagira kubibaza uri gucamo ngire icyo yakuvuzeho yego ngamasengesho menshi ngo siyahamagara imana ngize ngamara menshi ntiyahamagara imana ngize ngahubwo isaha iyo yageze isaha iyo yageze imana yagutabwo rero tugomba kurinda isaha y'imana yego kandi buryo iyo wasinze imaso ufite amasezerano se menshi cyane ufite amasezerano menshi yuko yambwiye ko ikode rizarangira akambwira ati mwana wanjye nubwo bagusohora mu nzu urangewe najyaga gusenga kandi n'ubu nibirashiruse isibye ko bidaheruka nava gusenga ubwo nkasanga kugi bakaranduyemo utuntu batujugunye hanze bakambwira ati ntabwo urongera kutwinjirira mu nzu utatwishyuye ubwo n'ubundi nkabanda nanjye nongeye kurara hanze gutyo amasezerano ariko nzabona inzu ko Imana izangirira neza mbese rimwe wajya guseka akubwira ati Imana iguhaye inzu wajya mu rugo ugasanga basohoye ibyaha babisohoye rwose ukibaza n'Imana nasenze bikagucanga nyine ntacyo wajya Imana ikakubwira ati ndakugaburiye wajya mu rugo ukaburara cyane rwose ariko ubwo ngaho niyo yera yitwa Imana hari umuntu umwe avuze ati uzimpamvu ibigeragezo bitatwica wapinga Imana ngo idutangeho bizatwicira uri ahantu ikigeragezo kitegeze ngo niho kizakwica niko kizasanga Imana ihagaze rero bitabarwa cyane rwose ahantu uzagaga ngo ati noneho Imana noneho nanjye birahanze petri ndapfende kandeke ngigende ayo Imana niyo izaza ihita ihera igirute wasanga ari ejo rwose birashoboka pe kuko njya nizera Imana cyane nshingiye ko yandinze urabyumva nyine nubwo umuntu amera gutya afite aho biri kuva ubuzima bubi bw'ubupfubyi urabona ko bwankurikiranye kutagira ububaza no kuba urareba ufite abana batatu ariko umugabo twabyaranye arantaye n'ubu sinamenya ngo aherereye he urareba rero ubwo buzima burakurikirana ukurera abo bana nta bushobozi bagusohora mu nzu biba ari ibibazo bikomeye pe nawe rekana batuvuge rino jambo nawe ahari umwuka wera umusange agarukaze kureba abana nawe ahari umwuketse wenda niba utamwemera oya se wakwanga se w'abana ariko pe agarutse yarahindutse kuko yarankubitaga ntaduhayire twaba twanakiye n'inshuro nyine nabwo akabitukubitiraho kubitirayo mbese kuba ndi mfubye nta muryango nk'abantu yenda iyo nza kugira umuryango ntabwo yari kunkubitira ubusa byarambabaje cyane nawe wari kujya mu muryango ukakirwa nk'abandi bana n'abandi bana cyangwa se ukagira na mukuru wawe utakira cyangwa se murumuna wawe yego cyangwa nyogosenge wawe yego buriya kutagira umuryango ni ikibazo nyine nabyo njyana navuga nibura ko yashatse nazanagaruka nuko bimeze ariko njye nahisemo Kristo uko kambwiye ko ari we mugabo ukomeye kuri njye nanjye namwishingikirijeho kandi no kuba ndiho n'abana niwe pe tugiye kujya kwinjira mu ijambo ry'Imana n'umuntu ashaka kugutindana cyane nkubaza ibibazo ariko hari ikintu kimwe wenda tutarinjira mu ijambo ry'Imana abwira abantu urabona wenda uri umuhanuzi ufite impano zo gusengera abantu bagakira nazo so zifite nazo ndazifite kandi hari abantu wasengeye beshi bakomeye cyane rwose abo mwahureza ndabirambiwe mu bisate abaguhamagaye ngo ujye kubasengera mu rugo abo bose warabasengeye kandi ibibazo byabo birakemuka yego aha ni ikihe kintu wabwiye bano bahanuzi cyangwa bano bavuga butumwa bicinza kwa Imana batabara ikintu nababwira iyo wiciri inzira uba wihembye icya mbere cyo ubu butunzi bari kwikwizaho nta kintu buzabamarira badafite Kristo iyo ufite Kristo muri we ubwo butunzi uba ufite cyane rwose ariko noneho niyo umuntu yashaka ubutunzi yashake n'ubugingo byaba bibabaje Imana yaraguhaye impano ni kadikomeye
kugira ngo uyitungisha abandi umuntu umusengera arwaye akabona ubuzima umusengera ibibazo byabaye byinshi bigakemuka cyangwa bikoroha kuko siko byose bikemuka ariko noneho bikagenda gutyo ni Imana ibikomeye Imana yaragwaye gukomeresha abandi bo bakayikomeresha ubwabo niba agiye agaca umuntu amafaranga birashoboka ko umuntu yamuciye atana yafite ariko akabanga ubw'Imana ivuze reka nana yaguze ariko iby'Imana ivuze mbikore abo bantu bafite ikibazo pe nababwira ngo bagarukire aho bageze Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi yabababarira bakongera bagakora umurimo w'Imana neza ibyo bishe bakabivugurura byakunda urakoze cyane wenda tutaragiye mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana reka nongere ngo uvugeho gatoya uyu mubona imbere yanyu icyo kizina narye bagiye nabye ni w'Imana Marie Louise aha w'Imana Marie Louise nanye sindarifata cyane kuko ndivuze gakya mu kanwa kandi iyo uhora uvuga izina nibwo urifata cyane w'Imana ni umuhanuzi kuko bagutangiye ubuhamya iki kintu cyo nakikubwiye ntago tukigarukaho kandi umuntu agutangira ubuhamya bwiza nuko aba yarakubonye mu Imana numuntu wamamagaye yarambwiye ati reka mpumu uyu muntu afite ijambo ry'Imana afite n'ubuhanuzi ntagajagajaga gutyo sibyo yego kuba bagutangiye ubuhamya bwiza ibyo ndabishima cyane mvuga ngo nzi kukureba n'ubuhamya bwiza bagutangiye batagutangiye ubuhamya bwiza sinaza kukureba aha w'Imana Marie Louise n'umuhanuzi n'umuvuga butumwa ndetse afite n'impano zo gusengera abantu bagakira sinzi niba ari izindi impano tutavuze ufite cyangwa zo tukubeshyeye ati mumbeshye yo koko ndumanuzi nk'abantu muvuga butumwa ehe nizizo gusenga abandi n'umuririmbyi yego nazo ehe kusa tutarajya mu ijambo ry'Imana ikintu ngiye kukubwira ni iki nyiki agiye kutubwira ijambo ry'Imana ariko dukurikiye gerageze wizere dutize kwizera wizere mu mutima wawe nubangeza kwizera mu mutima wawe wicishe bugufi wiyereke Imana ibyo mwamu ufite upfa n'Imana byose ubanze ubikure mu nzira birashoboka ko amagambo yose agiye kuvuga hano yose ataruko araza akubita ku kibazo cyawe ariko ijambo ribuze gufata ku kibazo cyawe uvuga ati Imana cyaha cyanjye kigereho wizeye ariko umuntu umwe yaravuze ati kwizera ni ukurema rwose ukarema ibitagaragara ukabigira ibigaragara ibyo utabonesha amaso ibyo ubona utashobora ibyo ubona utakikemura cyangwa se imiryango yawe itakikemurira cyangwa abavandimwe mbese ibyo wabona ko byose byarangiye ukavuga ati none ndayamanitse ukizera ko ibyo nabyo bishoboka ko Imana yazikabikora ubigira ibigaragara ukizera ko bihari ko bizashoboka nawe niyo mpamvu nakubwiye ati reka kubura ibyiringiro yego ibyo ubona bidashoboka kuvuga ati ndashaje sireka nkubaze wabyumva ute nk'ubonye ababyeyi bawe ye nakwishima cyane nakwishima cyane pe ni rero ijambo wababwira ijambo nababwira biragoye biragoye cyane ariko nakwishima kuba mbonye ababyeyi ntabo nigeze mu buzima bwanjye bwo kubaho narabayeho ntekereza ko ndi impfubyi kandi nkatekereza ko nta n'umuntu uvuka ku giti bikambabaza ariko mbabonye nakwishima reka twizere ko ushobora kutabona ababyeyi bo ku mubiri bo ku maraso ariko ukabona ababyeyi bo ku mwuka umwuka wereka abayobozi bakavuga ati reka mbere uri umubyeyi naho ukajya umwita ati mama papa ati dadi bimeze bite waramutse ute birashoboka ariko ibyo nibyo twakubwiraga ati kwizera niwe kubura ibyiringiro nawe dukurikiye mureke ibibazo murimo mureke kubura ibyiringiro burya aho wananiriwe ni Imana ije kugutabarira hahandi uvuga ngo hano narayamanitse ati ntago ngishoboye ni usanga Imana ihagaze bari niyo mpamvu usanga umuntu arwara akarwara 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 akageza ubwo ajya muri koma agahera yakavaye kugakanarwara ntapfe nuko hahandi hakuka kazaba kagiye gutoga kanyuma ariho ngaho Imana ihagaragara gahera kimukiza yego cyane rwose cyane wasanga n'uyu munsi tukoranye kino kiganiro wasanga niwo munsi Imana yateguye ngo uzabona ababyeyi reka twize ko turi buze kuhabona nanjye ndizeye birashoboka byose aho ngaho wahantu uvuga ati njye nabuze ibyiringiro aho ngaho ni Imana yita ihera igirute ikora kandi ni bwo Imana bwayo burya hahandi wabuze ibyiringiro muri Imana muri minota dusigaje ntabwo ari mike sina myinshi ariko icyangombwa nuko
yaba mike yakunuza biraho ngaho mu gihe kigihe ariko mu byo bw'umwe kaba ari myinshi uwe ndikino nakubwira ni gitoya uko Imana yagutumye ari kuzitubwira ntako tugabanyeza cyangwa kutwonga dasanga ngo bavuga ati ngo yango ndikona natwaye minota myinshi ureka ngabanye uye ntugabanye kandi nawe nuvuga ati ngo rakambona nakoresheje minota mikeya ngo reka nongere oya uko Imana yakubwiye ari kutubwira ntako tugabanyeza nta no kutwongerera Imana ikubwiye bivuze ngo ahubwo Imana igukoresha kuruta uko wagira ute wakwikoresha yego wabyumvise neza sawa turatangira dusenga uradusengera nurangiza kwinjiza mu ijambo ry'Imana ni karibu rakoze kaduce bugufi dusenge Mana yacu nziza Imana ikwizerwa no kwiringirwa amen turagushimye turaguhimbaje aka kanya niwe wakagenye turakwinginze rero mwami w'abami tukweretse imitima idukurikiye witeka Imana ahiri hose kugira ngo izi imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo ya Nazareti kugira ngo uwiteka Imana ubane nayo yaba imitima irwaye yaba imitima ifite ibibazo yaba imitima isubiye inyuma kugira ngo data nyiringabe Imana aka kanya tugiye kwinjiramo ubane nayo kandi ukore ikidasanzwe witeka Imana nyagora ku ngoma turaguhamagaye kugira ngo ntabari twe izina ryawe rihabwe icyubahiro icyo ducyashye n'imbaraga za Satani mu izina rya Yesu Kristo Satani urugo yaturamwirukanye abadayimoni bose turabatesheje agaciro mu izina rya Yesu Kristo ya Nazareti ngaho turakuraritse mwuka wera ngwino wikorere none n'iteka ryose urakoze amen Yesu ashimwe ndagushimiye cyane kubumaya aka kanya kiza jambo ry'Imana nanjye nkunda ijambo ry'Imana ni naryo rimbeshejeho ni ryo iyo ndyiringiye iyo nari ncitse intege ibyiringiro biragaruka nkongera nkahinduka ukomeye bityo rero ari ijambo Imana yampaye ari ijambo Imana yampaye guhereza abantu kadusome ijambo riri muri Ezekiyeli yeri 37 turahera ku murongo wa mbere dusoreze ku murongo wa gatanu Ezekiyeli 37 guhera ku murongo wa mbere kuya ku wa gatanu yego yego Ezekiyeli 37 uhere ku murongo wa mbere kugera ku wa gatanu Aleluya Amen Yesu nashimwe umutwe w'amagambo uravuga ngo iyerekwa ry'amagufwa yumye umurongo wa mbere kuvuga ngo ukuboko kuwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa anzengurukana aho yayakikije hose maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yarumye rwose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho ndamusubiza ni mwami uwiteka ni wowe ubizi arongera arambwira ati hanurira aya magufwa maze uyabwire uti yemwe mwa magufwa yumye mwe nimwumve ijambo ry'uwiteka Aleluya Yesu nashimwe umutwe w'amagambo uri kutubwira ngo niyerekwa ry'amagufwa yumye Aleluya birashoboka ko icyo gihe cya Ezekiyeli yari amagufwa ariko uyu munsi aho icyo gihe ntago kigihari nitwebwe aho harashize uyu munsi nitwebwe yaba udukurikiye hirya no hino yaba natwebwe bavuze ngo tugomba kugira ibyiringiro umuntu yaba amagufwa kubera ibibazo umuntu yaba amagufwa nk'uko wabivuze kubera uburwayi umuntu yaba amagufwa mbese intambara acamo zitoroshye muri iki gihe umuntu yaba amagufwa ku bw'umuvandimwe
wenda badahuza ngo bumvikane urabizi cyane ko no mwimisa abantu bari gupfa imitungo ubutunzi bakaryana ibintu bigakomera ariko ijambo ry'Imana rije rivuga ngo amagufwa yumye ngo hanurira aya magufwa yumye umvishe ko Imana abajengeze cyeri ngo se amagufwa yabasha kubaho bise ubwo urumva koko wowe ubwawe ko bitekereza urebye n'intambara abantu barwana mwimisi ibibazo uburwayi watekereza ko ayo magufwa yakongera kubaho ariko Ezekiel aravuga ngo mwami witeka ni wowe ubizi nange rero witeka kubera ko ari ubizi arambira ngo nimpanurira ayo magufwa arambira ngo nyebwire ngo agiye kubaho nkabambira abantu badukurikiye wabo dukurikiye urwaye pe ugiye gukira wizera Imana wabo dukurikira imiryango yaragutaye wizera Imana yuko yagaruka cyangwa se ikaguha nindi Imana igitanga ababyeyi b'umugisha nagiye mbibona Imana igahereza umuntu ikamuha se ikamuha mama we nange ndindira Imana nzi ko izabikora ariko nagiye mbibona kandi ikaguha umubyeyi akakurutirwa kubyaye mu nda akagukurikirana kuruta wakubyaye ujibona abana bata ku mihanda kandi bafite ababyeyi bakaba ari mayibobo bagakura gusanga n'umusore gasanga ni inkumi abayeho yigenga kandi afite ababyeyi ntacyo babikoraho ariko Imana ikaguha umubyaka gukurikirana gira abantu ngo bagarure ibyiringiro gira abantu ngo bakomere kubera ko Imana iracyakora Yesu aracyari mu kazi kuko nta kure cyane atagukura nta naho atakugeza ubwo rero ijambo ry'Imana nari mfite ni ukuri abantu badukurikiye ikibazo cyose waba ufite wizera Imana Imana ibasha gukora igahindura ibyanze guhinduka iryo ni ijambo Imana yari yampaye ngome abantu bizera Imana yuko hari icyo yakora ku buzima bwabo umuntu urwaye agakira ufite intambara zigashira n'umutima uhagazemo ugatuza kongera ukamubamo ni ry'ijambo Imana yari yamaye Imana ibaho umugisha amen yego mwami turagushimye kubw'ijambo ryiza tukejejeho gushimye ku muteguro wawe nuko iri jambo nawe tugene kugeza kwa yamasa twaturaryumvise amen kugira ngo rigume mu mitima yacu tukomeze natwe kuritekerezaho ko turi amagufwa y'imye twakonga natwe tukazuka aho twa tugeze twihebye nuko tubwiye ko twakonga tukaba abantu bazima tukushimye ko komeje kubana natwe mu iri jambo amen amen yes w'Imana mari ruwi karani turagushimiye cyane rero nange ndabashimiye nuko tugeje jambo ryiza murakoze cyane yego rero numva turi kugera ku musozi w'ikiganiro cyacu yego sinzi niba ari indi jambo ry'umwihariko wabwira abantu badukurikiye kuko tugiye kubaka tugiye kugusabira nimero tugiye kubasabira nimero yawe kugira ngo ari umuntu ukeneye kukuvugisha abe yakuvugisha tunashinge no kwa babyeyi urumva imyaka 33 taza ababyeyi bawe ari uwo mukobwa wakujyanye ku cyo kigo kirera impfubyi yego ukabaho ngaho anigira ari uwo mukobwa ari we mama wawe cyangwa se akaba afite amakuru ahagije niba yaragukuye ku muhanda se afite amakuru ahagije burya uri ushobora kuvuga ati njye nagukuye ku muhanda cyangwa se namukuye mu ishyamba namukuye ahangaha kandi n'ababyeyi bawe nabo bigaragaje bakavuga ati burya ni twebwe twe twamwohereje aho ngaho cyangwa se niba nashangaza wawe bizi yaguha amakuru niba yego niba wenda ababyeyi bawe barapfuye bahabonetse bonye ngo bashangaze bawe yego ese nubabona witeguye kuba wakwemera kubakira ntago wakwanga umubyeyi ntago wakwanga umubyeyi nabakira hari abavuga ngo igihe cyose ngo tumaze tutabagira ngo nubona mubatako batabayeho ngo twakomeza tukabaho oya yewe nagiye ngira agahinda kuko nta babyeyi ngira na n'abavandimwe ngiye nabakira pe wabakira reka tunambwiye nawe abantu badukurikiye tubiseze igice cya kabiri tuzaza tuje gufata ubuhamya bwawe izete cyangwa gutya cyangwa se nibitana kunda nabwo tuzakomeza tuvuga ijambo ry'Imana nta kibazo tuzakomeza twivugira ijambo ry'Imana
n'umuhanuzi rero reka ningingire bano bantu badukurikiye bashobora kuba bakina kuganira nawe nawe Imana yagiye gukoresha mu bihe bitandukanye n'ikintu nagushimiye nuko uticiriye inzira nk'abandi bahanuzi bose nsanzwe nzi urakoze ujye ubisinzi ni wikurikirana ari abahanuzi avuga ati nutampa iki sindi buguhanurire cyane rwose ndabizi bibaho nanjye ubwo nigeze kubwira Imana ni wa mana we Imana urabizi mu bumana bwawe ujye utubwira ko tuzarya ariko noneho nibyo umunsi umwe niba bikunaniye ujye untuma wangaburiye mu gihe utabimpaye nanjye naho nzajya ugituma bahazi irangije iraza irambwira ngo ubwo haze kuba ku isi reka nze ngo icyure ndeba ukuntu nanjye ngiye gusiga impfubyi ndayibwira ni noneho ndakwemereye ntuma wiki nahise ndeba kubana ndavuga ni niba igiye kunyura ngo mpaze kuba ku isi ndeba ukuntu ntashye ako nkaba nsize abana b'impfubyi nta muryango ntawo kubatora ayibwira ni ndemeye ntuma nzagukorera wangaburiye utanangaburiye nzakora ubundi se abana bazi hose avuka ntago bahazi nawe mwahuye gutyo nuko nguko pe ya nuko nguko nawe ntago uzi kwa mama w'uwo mugabo wawe ntago mazi kubera ko yambwiraga ko atari ino akajya ambwira ngo azanjyanayo rimwe na rimwe yarantaga akagenda akazagaruka ubundi aneraga inda akazagaruka umwana yarakuze nuko bimeze ntago mazi nta n'ubwigeza kurangira ati wacu ni mu majyepfo se cyangwa se ni mu burengerazuba cyangwa se ni mu burasirazuba ni mu majyaruguru se tangiraga ko azanjyanayo ubu nta mubyeyi nta mwe mubyeyi se ubwo nta ababyeyi bibuze uwo mugabo wawe ntabo nzi reka duhamagara uyu mugabo muningi cyatunaniye dutuma isengesho yego natwe reka tumuhamagare wa mugabo we ahantu uri niba ubuzima bwaraguhiriye niba butaraguhiriye ntago tubishaka kubirebaho icyo tugomba kurebaho nuko tugomba kumenya kugaruka kugomba kugaruka mu bana ubuzima bwabo bwaraguhiriye cyangwa se butaraguhiriye ugomba kugaruka mu bana mukarera abana niba udukurikiye nta nimero yawe dufite ngo turaza kuguhamagara ntago tuza ahantu uherereye ariko ugomba kugaruka ukaza mu bana ukongera ukabarera nawe kandi nizeye ko uzamubabarira nagaruka akabwataje mu bana kubatarakwetse ni wabo nabyo ni ikibazo cyane rwose ni ikibazo aka kaza yarahindutse rumusinzi n'izindi ngeso oya burya kuyanga agira uwo mutima kugaruka no kisengesho ryabanje rikagira yego yego ni isengesho niko ryabanze rikagira rikamukandakanda rikamwumvise uburyo agomba kugaruka kare abana yego ibyo byose ari kuza uko agomba kuza yarahindutse yego ntago yazaje kuya ntago yazakimeze kwa kundi kuko isengesho ngo ni bombe ngitananirwa ngo ni bombe igasikarandura aba muntu umwe yaravuze ati ni gute ngo umuzungu ashobora gukora imbundi ishobora kurasa mu ahantu harehare ni gute isengesho ryo tutarituma rikagera ni isengesho turitumye wa mugabo ahanuri turaguhamagaye waba ubuzima bwakugendekeye neza butakugendekeye neza garuka mu rugo turacyagutegereza tukwakirane yombi kandi ugomba kuza warahindutse nagereka tujyongereho yego kuko ubu ngubu ni umwana wa Kristo naje ukamukuraho Imana kusa yagwane ariko wanasanga n'Imana namuhanye n'ubundi nabyo birashoboka hari igihe hari umuntu umwe wansekeje yambwiye ati umugabo yagiye nka nkubise nkagenda turamubura tumubuze ngo tumubure igihe kirekire tugiye kusukura amakuru hamashize nk'imyaka nk'ibiri dusanga umugabo yabugiye aribyibera muri gereza ntago yamusize ahubwo yigenda bataza haba yibera muri gereza yibera muri gereza ibyo nabyira bishoboye ugasanga Imana reka mvuga ateka ngucishe ku ishuri turi mwana wanjye wahoze ujya gutya reka mbe ngushize ku ruhande akora umurimo w'Imana kamane kagenda kamukubita muri gereza akabanza kiga yamara kwiga akazagaruka akavuga ati bugize ahantu nari ndetse nandi ku ishuri akabaza ati ishuri wari urimo ni resina ni muri gereza nabyira bishoboye igihe ubikora ariko biba bitangaje pe rero urumva gushakisha umuntu uhora mu buzi ukavuga ati umuntu yarana yageze gutya kuko umuntu yagona gutaha yibereye muri gereza afite gahunda kuzagaruka ahubwo yibereye muri gereza ari kwiga akazaza guheza iki aguheza diploma yo kwihe icyo gihe nyine nawe bigufasha gukorera Imana neza kuko murafatanya rero burya nta kintu Imana yonaniwe kandi reka nkubwire mu bibaho byose nta kintu Imana ikura mu bihombo oya ntacyo
Nati nagiji homba. Na chini mana kwa mubi homba kuburiho ni nyungu. Zayo. Zayo. Na chini chini mana kwa mubi homba. Na chini. Awa wana buso sofita wana watatu. Yego. Na wavu che mubi homba. Yo wavu che mubi homba mana wayale seba gata hakiri kari. Yego. Ari kuhungu wiki mana ya wayawati juhuzini. Umugambi wae bafite. Yego. Kani na umugambi wae kuko. Ndabi isirabano ye kukufugisha anu wafiti bindu wazo wawaremele ye. Wafite iki. Bafite intwara z'ugomba gusengera bafite inyatsi z'ugomba kwirukana bafite ikibingo zana nanye bashakaga ngo zigize isengezo ngeze zisubirane ndabizi ari abantu badukurikiye hano basengera bose byabo bigasubizwa kananize ko biruguze ko yego reka nsabira abantu nimero nindangiza mbasore n'isengesho ryo gusoza ikiganiro waduha nimero yawe ukeneye kukuvugisha ngo musingane cyangwa se n'ikindi kintu n'uwo mugabo nawe akeneye kumenya aho utuye eh ntago twamurangiye twanze kumurangira ariko umugani wakeneye kumenya aho utuye nawo guhamagara n'ababyeyi bari buze kuboneka bawe arabo kumaraso nabo mu mwuka yego abo kumubiri nabo mu mwuka bose baguhamagara kuri iyo nimero yawe giye kuduhereza naho yiduhereza nta kibazo ni nimero yange ni 078 kabiri kane gatanu kane gatanu nubundi gatanu icyenda yego niyo nimero yawe eh niyo ngiyo ngo risubiremo rimwe 078 kabiri kane gatanu kane gatanu gatanu icyenda yanditse kuri yanditse kuri nde kuri Uwimana Marie Louise Uwimana Marie Louise yego yego murakoze cyane reka tubashimire tunavuga ngo tunabwa abantu mukomeze mukoresha na comment na subscribe kusale ka dusabisengesho ryo gusenga ibibazo n'ibyifuzo byacu dufite cyane ko Imana yamuhaye ubwo butwari kugira ngo asye abukoresha ngo dusengere nta kibazo koze tice bugufite senge mana yacu nubundi turacyari imbere yawe turagushimiye ko abanye natwe yaba mu biganiro yaba mu ijambo ryawe Uwiteka Imana wabanye natwe gahunda zagenze neza izina ryawe nirishimwe data tukweretse buri wese udukurikiye yaba na mugenzi we utabashije kutugeraho uwiteka nyiringabo Imana turabakweretse bafite ibibazo bitandukanye yaba iby'uburwayi yaba iby'ubukene yaba iby'ubupfubyi yaba data nyiringabo Imana iby'intambara mu muryango turakwinginze data nyiringabo Imana ngo ubagereho ubarengere mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uwiteka yaba baryamye mu bitaro Uwiteka nyagora ku ngoma abari kunanirwa mu buyobozi ugeremo data nyiringabo ugira icyo ukora kubera kuri Imana ishoboye byose uturindira igihugu kubera kugira neza kandi data nyiringabo tuzi ko nta kijya kikunanira turakwinginze rero ukomeze ubane n'ubwoko bwawe Uwiteka kandi ndabizi ko ari amashimwe uri bureme mu bantu benshi ngaho komeza Uwiteka ugire neza ubwoko bwawe none n'iteka ryose urakoze amen.